Akimi insi teruye ni karemera kuri vuguta nanu muvuba yoho mwana wa nge ngucire kuma yanje umenye kugenda witwararika nizagushuke yeye nizagushuke isi nimi singo biguteshe nkunda abahanzi bose mu bice bitandukanye by'isi mpereye mu Rwanda kuko buri umwe aranyigisha ibyo yaririmba byose biranyigisha bimpa ishusho y'ubuhanzi biranyigisha ariko nkunda cyane Kamariza nkunda niyo mugabo byabuze urugero bamuganise bitunanize iki Kwariyo yaya duhora dupfubusa ye uzagire neza wigere ibyisi nibanga ritaziguye uzagire neza wigere ineza gusa imbere